Kiyovu Sports yatandukanye n'abakinnyi bayo mbere na mbere Dinho abantu babyibuka yuko Kiyovu Sports yatandukanye na Mateso umutoza wungirije Kiyovu Sports wa mugabo wije yahari yitwa Debo kikije ya kiki fitness coach ashinzwe kongerera ingufu abakinnyi abose baratandukanye Kiyovu Sports ne equipe yari ifite amahirwe yo kuba yakwegukana kimwe mu gikombe cyangwa ibikombe bibiri bya ahabi cya championnat cy'igikombe cy'amahoro ariko byose bitakaza ku munsi wa nyuma cyangwa ku munota wa nyuma rero iyo hari ibitagenda neza hari abagenda hari abashobora kwirukanwa cyangwa gusezererwa bazira ukuri aho ngo nange kuvuga ni kuba barirukanwa gusezererwa bazira ubusa impamvu ya mbere nyamukuru Kiyovu Sports irabashinja kurya amafaranga ya Sunrise tubaye kaze kuri Ruvuyanga TV turizera ko mumeze neza cyane gatanu kuri gatanu abadukurikira mwibere hirya no hino ndavuga abadukurikira muri mu mujyi wa Kigali hano abadukurikira muri mu burasirazuba uburengerazuba mu majyepfo no majyaruguru abatwumvira hanze y'igihugu cyacu mu Burundi abavandimwe abashinga naye turabasuhuje muri rusange abatwumva muri Tanzania cyangwa abadukurikira muri Tanzania ndetse n'abari mu burengerazuba bw'igihugu cyacu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo abatwumvira kandi ku migabane itandukanye igize isi dutuye cyane cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Canada iyi ni Ruvuyanga TV turabashimira uburyo mukomeje gukora subscribe twatumaze iminsi tubanze tubisegureho twatumaze iminsi tutagaragara kubera impamvu zigiye zitandukanye impamvu ya mbere no kugira ngo byibuze turebe uburyo twajya tubaha ibintu byiza kandi tukabaha ibintu mukunda tukabaha ibintu mwifuza so Muyani magambo ntatinze impamvu twatumaze iminsi kuri Ruvuyanga TV tutagaragara mutatubona twaturimo kwiga ikibuga ese nibiha abanyarwanda abasportif muri rusange mwifuza nibihe nyine mukeneye kumva mu matwi yanyu kuva none ahangaha rero kugeza igihe ntazi Kuri Ruvuyanga TV tugiye gutangiza content yitwa ibyahishuwe. Ibyahishuwe kuri Ruvuyanga TV. Ya makuru yose mutajya mwumva ahandi. Bya bintu byose bigenda bikaba ariko bikarangira mutabimenye. Tugiye kubihishura kuri Ruvuyanga TV. Tugiye kuzajya tubihishura. Tugiye kuzajya dushyira kamera zacu munsi y'ameza. Tugiye kuzajya dushyira kamera zacu muri purafo. Ha handi nyine aho mutagira. Mu mataje mu biti mu bushorishori. Kamera za Ruvuyanga TV zigiye kuzajya ziba ziriyo. Tugiyeyo tugeremo indani. Noneho tuze kuri Ruvuyanga TV tubahishurire ibyo mwahishwe. Habonze niba ibyayishuwe harahandi mubizi gusa ibyayishuwe nge mbizi hamwe muri Bibiliya yari mu isezerano rishya niba ari mu isezerano rya kera mugende mureye muri Bibiliya harimo ibyahishuwe usibye ibyo ngibyo rero ibindi byahishuwe muzajya mubisanga kuri Ruvuyanga TV hano katikati muri iyi mpeshyi ikintu cyitwa isoko ryigura nigurisha tugiye kuryibandaho muri rusange tugiye kurizira nta buhumekero turi burihe tugiye kubabwira mu makipe yose akina icyiciro cya mbere mu Rwanda yatandukanye n'abahe bakinnyi yinjije abahe bakinnyi ninde wasinye ninde biri hafi kurangira ko agiye gusinya mu ikipe runaka amakipe 16 akina icyiciro cya mbere hano mu Rwanda tugiye kuyibandaho tugiye guhishura ibintu nyine nta mwe nyine mujye muvuga muti kweri aya niyo makuru twari dukeneye kuri Ruvuyanga TV ubwo rero nongeye kubaha ikaze kuri Ruvuyanga TV
munyemere yuko tugiye kubana kuva none hakuva uyu munsi ndetse kugeza igihe ntazi. So ubu rero umugani w'abandi basobanura njenje njenje tuje tuje. Yes kambanze mbakubite umutumirwa mfite uyu munsi rero bamumenye ku mazina ya Fabrizio Romano Eric Dinho itanga ishaka team manager wa Bugesera Football Club. Mzee Dinho mambo vipi kwumva uburyo mukorera introduction introduction yanjye wagira ngo ndimo kuye musinga wabonye Zlatan Ibrahimovic ejo bundi amusezera hariya mu Butaliyani mu marira menshi nagahinda eh uramuye musika bisa yarabiryohereye cyane imyaka itubuze cyo dukunda niko bajye bavuga imyaka itubuze cyo dukunda ubona umusaza nka Zlatan asezererwa kuri akarira ari umuntu w'umugabo akarira mu ruhame umugore we n'abana be bashobora kuba bari kuri stade cyangwa bari mu rugo mama we niba akiriho cyangwa famiye ye bari ibintu nyine bikomeye cyane amazina yanjye nanjye ndabona amaherezo bizajya birangira kuyandika muri telefone kuzajya bigorana ugasanga nk'abantu nka batanu twicaranye cyangwa turi kumwe umwe yanditseho rimwe ritandukanye n'iryundi ndabona amaherezo ngomba kuzajya yose nzajya kuyandikisha itanga ishaka Eric Dinho Fabrizio Romano ndamubwira abantu ko nyitangira itangazamakuru namaze umwaka wose nijya amagi avanze n'ubuki amagi mabisi avanze n'ubuki nkashyiramo n'icyayi n'amatangawizi kuko nari mfite ijwi ricyeye n'umwuka mucye abenshi banambwira ko mfite ijwi risaraye ariko kugira ngo nyine ndireme biguma gutyo mara igihe kinini nkora ama research ubwo rero nanjye numva banyikinyegera ubuyobozi bwa kipe ya Bugesera bakimbwira ati se waje tugakora nawe ukatubera team manager kuri ekipa kuzukunda dore ko navukiye mu karere ka Bugesera mu mazina washyizeho wibagiye umuhungu w'Ibugesera umuhungu w'Ibugesera numvaga ari ikintu cyoroshye navugaga ati se team manager si ukumenya aho ekipa iri burare wenda niba bagiye gukinira Rusizi team manager si ukumenya niba si ugukora amarekizisiyo niba ekipa yageze gute ariko ni kamwe mu kazi gakomeye kandi kagoye nakubwiza ukuri ruvuyanga birabyo kuri mikoro tuvuga umupira wo mu Rwanda tujye duha respect abatoza bamazemo igihe tujye duha respect abakinnyi bakina buri munsi tujye duha respect abayobozi cyane cyane b'ama club bayabaye banana uyu munsi kundi kuko ni ikintu nabonye gikomeye ni handi ushobora wobwa ku giti cyawe kurya bikakunanira kandi utabuza amafaranga yo kurya kunywa bikakunanira kandi utabuza amafaranga yo kunywa wobwa watekereza ejo nago natsinze ekipe yanjye ejo mfite match iniye ukumva niye ni ikintu kiguhangayikishije kandi no kumenya uburyo ubana n'abakinnyi buriya abakinnyi uburyo ubana nabo kubajira nabwo ni ikintu kigoye hari umwe ubukunda gusohoka hari undi ubukunda gusenga hari undi ubudakunda ibyo byose hari ukunda umuziki hari ukunda filimi aba bose rero kugira ngo ubashe kubamanajinga bose uvuge ngo bose baragendera mu murongo umwe nawe ni ikintu gikomeye hari ushobora kuvuga ngo mu gihe nko gukina warashaka kwiyambara ikabutura undi arashaka kwiyambara ipantaro nyine ni ibintu biba bigoye kugira ngo abantu bose nk'abo ubahurize hamwe bose kandi umekinga ikintu bite kipe kuko ubundi ruvuyanga kimwe mu gihe nakubwira ko team manager wa ekipe niwe mutima wa ekipe kuko mbere uko ikibazo kigera ku mutoza abakinyaranza akakigucishaho mbere uko ikibazo kigera ku muyobozi umutoza nawe aranza akakigucishaho nyine ubumeze nk'umuntu ubundi team manager njyewe navuga ngo mpora kuri telefone nk'uko nayihoragaho ndi gushaka breaking news kubera ko nyine anytime havuka ikibazo kandi niwe buri mbere yo kugira ngo kigera ahandi niwe ugomba kubanza kigucaho rero ni akazi gakomeye ariko icyo nagakundiye ni akazi kakwigisha gushobora akandi kazi akariko kose gashoboka kuko haba kwihanganira bigira haba gukora cyane bigira gutekereza cyane bigira haba no kumenyana n'abantu birabaho no kumenya uburyo udiringa n'abantu ukavuga uti ngiye kugura umukinnyi ndamudiringa gute ngiye kugira gutya rero ni experience ikomeye ukanamenya n'uburyo wihanganye n'uri gutsindwa abenshi baba bazi ko ngo team manager burya atabarwa umusaruro wa ekipe mbura na kit manager ahangayikishwa n'umusaruro wa ekipe kandi uzi ngo ni umuntu ushinzwe ibikoresho bya ekipe ni ibintu byine bikomeye bisaba nyine umutima ukomeye no gukunda ikintu ni ibintu ndumva ari ibintu bitoroshye ni experience wagize cyane nyuma yo kuba warakoze itangazamakuru ariko hari abantu bazi ngo itangazamakuru warivuyemo gira ikintu babwira Dinho ndahari nago aho byo byagorana ndahari cyane kubera ko kenshi bazajya banyumva mu buryo bumwe cyangwa ubundi ngira ngo nawe urabizi hari byinshi
hamwe cyangwa handi ntanga bijyanye n'ibyo tangazamakuru kandi nyine nkirimo bikiri muri kano gaserike nago itangazamakuru ndifata nko kuba wara sunabyita gute nko kuba warahanye naryo igihango ni igihango kubera ko ushobora kutabikora mu buryo bwa gutya ngo uze nguvuge ngo byagenze gutya ariko ukabikora mu bundi buryo ni nko ni ikintu uba addicted naryo nari ngiye gukoresha imvugo nko kuba nko inzoga ko hari igihe ukazireka ariko kuzireka nabwo nyine bigusaba imbaraga nyinshi cyane naryo kurireka rero bigusaba imbaraga nyinshi cyane yes hanyuma rero uruhare rwawe gira ikintu ubwira abakunzi ba Ruvuyanga TV uruhare rwawe ku byahishuwe rugiye kuba uruhe umusanzu wawe nka Fabrizio Romano ugiye kuba uwe abakunzi ba Ruvuyanga TV narayikurikiranye mbona ni TV ishobora kuba yagira ikintu yubaka muri sosiyete nyarwanda mbona ibiganiro biriho ama content ni nziza abantu mbasaba kugira ngo mbere yuko bareba ikiganiro banze bakande subscribe nabonye ko uramutse kuba Ruvuyanga ni abantu benshi barakuzi muri sport rero ibyo bakuziho ndabizi neza wavuze ngo ngiye kubibazana no kuri YouTube channel yanjye ibyo aho bakuzi cyangwa ibyo bakuvuga ibyo bakuziho biba ari bice cyane kubyubitse rero navuga ngo nibaze twubaka ikintu cyangwa tugendere mu kintu kimwe tudode gutya ibintu byinshi nibura nanabikwisabira reka mbisabira yivu by the way ujye ubaprodingira cyangwa ujye ubagezaho bino biganiro byawe nibura nka saa sita z'ijoro niho byo bose nyine haba uwiriwe mu kazi yabuze uburyo akurikira ahantu hose hatandukanye haba abuze uburyo akurikira amateleviziyo haba abuze uburyo akurikira amaradiyo nibura nka saa sita z'ijoro saa tanu umuntu avuga ati ndaryama ari uko ngiye kwa Ruvuyanga hari n'abantu benshi ntabwo nabeshya cyane cyane urubyiruko hari abantu benshi baba bategereje saa sita z'ijoro ngo babone za bandu z'ubuntu nabo bagende barebe ikindi kandi ahantu hirya nyine ku ma social media yawe yose yacu yose bagende badusure kugira ngo tubashe kuba twagendana uwo musanzu wawe urawemereye tujya dufatanya cyane nguwo Fabrizio Romano njyewe ndi retired corporal Ruvuyanga Nkurunziza Emmanuel hari abantu bajya bashidikanya nkuko ntari retired hari icyo bivugaho nawe uracyajurira ntabwo njurira ntabwo njurira kuko ibintu byinshi urabizi ntabwo wakwitwa retired utaragira ikintu udafite aho bikura retired corporal Ruvuyanga ndetse na Fabrizio Romano akenshi muzajya mutubona tubabwira ibyahishuwe haba hano mu Rwanda ndetse no mu karere uyu munsi dinyo tubahishiye iki tubaganirize ku ikipe y'urucaca tubafite byinshi cyane muri Rayon Sports muri Kiyovu muri AS Kigali ariko reka duhere uyu munsi kuri Kiyovu Sport. Kiyovu Sport yatandukanye n'abakinnyi bayo mbere na mbere dinyo abantu babyibuka yuko Kiyovu Sport yatandukanye na Mateso umutoza wungirije Kiyovu Sport wa mugabo wije yaharya hitwa nde Deboa kikije ya kiki fitness coach ashinzwe kongerera ingufu abakinnyi abose baratandukanye nyuma yaho twagiye kubona dutungurwa no kubona abakinnyi b'abakadire muri Kiyovu Sport dutungurwa no kubona bababwiye ngo thank you cyangwa se mwarakoze Abedi Bigirimana umushinga nayo cyangwa se mu Burundi ukinira mu kibuga hagati nyuma y'abataka Shimimana Ismail bakunda kwita Picu akina mu holding midfielder cyangwa se n'umukaseri mu mvugo z'abasportif umunani cyangwa gatandatu cyangwa gatandatu imbere y'abadefenseur ho gato kuko ariko ubundi ni umunani akina kuko imbere y'abadefenseur hakina uriya Forodwar mugira neza Forodwar Picu akina nko ku munani imbere ya Forodwar gakeye ariko imyanya yombi akagaruka fasha yayijo yayikina kuko no muri defense centrale nabonye bamukiramo aha nawe baramusezerera uwo ni uwa kabiri umukinnyi wa gatatu basezereye yitwa Ndayishimiye Thierry umudefenseri umwe mu beza bagize sezo nziza sezo 2022 2023 reka tube turekeye aho ngaho tubanze tuvuge kuri abo batatu tuvuge no ku mutoza Mateso tuze gusoza kuri Kiyovu Sport tuvuga ku bandi bashobora kuyisohokamo barimo Kimenyi Yves umuzamu mwiza cyane navuga ngo wari umazemo igihe kinini muri ekipi ya Kiyovu Sport wanagize sezo nziza rega Kimenyi Yves nziza ariko nyine iyo hari genda nkunda kubibwira abantu b'inshuti zanjye iyo hari defete cyangwa iyo hatari kuboneka ibintu byiza nka ekipe nka Kiyovu Sport ni ekipe
yari ifite amahirwe yo kuba yakwegukana kimwe mu gikombe cyangwa ibikombe bibiri bya ahabi cya shampiyona ndetse n'igikombe cy'amahoro ariko byose bitakaza ku munsi wa nyuma cyangwa ku munota wa nyuma rero iyo hari ibitagenda neza hari abagenda hari abashobora kwirukanwa cyangwa gusezererwa bazira ukuri aho ngo nangiye kuvuga ni kuba barirukanwa gusezererwa bazira ubusa kuba barirukanwa cyangwa se kuba turehe gukoresha kwirukanwa gutandukana kwabo bakinyi tuvuze na Kiyovu Sports na abakinnyi batifuzaga gukomeza cyangwa ni Kiyovu yababonye umusaruro muke irabirukana cyangwa se irabasezerera igisubizo ni oya abakinnyi suko atari abakinnyi beza bakinira Kiyovu indi myaka izaza suko Kiyovu igiye kugura abandi karundura basumbije ubumenyi abo batandukanye nabo igisubizo ni iki ngiki tugiye kubabwira Kiyovu Sports umwaka ushize sezo ya 2022 nubundi abakinnyi bari bahari Kiyovu Sports yabuze igikombe cya shampiyona kubera ikinyuranyo cy'inota rimwe hagati yayo na APR yego ibintu barabiceceka birarangira ikipe guma hamwe ubwo nabwo mbere yo gukomeza na guce mu ijambo turibuka ko Kiyovu Sports yanganyije na Etoile de l'Est kuri Stade Regional Nyamirambo Kiyovu Sports inganya ubwo ni mu mikino ya nyuma ariyo nabwo ya nyuma no kugira ngo tubereke yuko bifite ahantu bihuriye ni Rusizi nabwo ubibibutse na Espoir ya Gatera Musa na Kiyovu Sports yanganyije na Bugesera Musa kubusa hano re Stade Regional ubwo umwaka ushize Kiyovu Sports yatereye igikombe Rusizi igitere Nyamirambo inshuro ebyiri kuri Etoile na Etoile de l'Est na Bugesera igikombe iti kibura irushwa n'ikipe y'ingabo z'igihugu inota rimwe uyu mwaka byageze kuri 2029 Kiyovu iri bugenya Gatare isabwa kunganya igatsinda Rutsiro cya gutsinda Sunrise ikanganya na Rutsiro Sunrise ibyayiba Kiyovu byayibayeho mwese murabyibuka nuko yakibuze ari nayo ntandaro yo gutandukana n'abakinnyi twavuze haruguru b'abakadire muri Kiyovu Sports soko Kiyovu Sports itari bakeneye cyangwa itari kibakeneye ni ukubera impamvu imwe Kiyovu Sports ishinja abo bakinnyi aricyo twise ibyahishuwe tugiye guhishura kuri Ruvuyanga TV impamvu ya mbere nyamukuru Kiyovu Sports irabashinja kurya amafaranga ya Sunrise kuba baritsindishije barariye amafaranga cyangwa se nyine baragiye bakagambanira ikipe reka mbivuge gutyo bivuga ko Kiyovu Sports ibashinja gufata amafaranga ya adversaire bivugwa ko kambitsindagire yaje batazaza uhungurikira ambaza ngo duhe ibimenyetso sibyo kuko ngewe nk'umunyamakuru nemerewe kuvuga ibivugwa kabone niyo naba ntarabibonera ibimenyetso bifatika fa ko wavuze ngo biravugwa biravugwa ko byavuzwe ko Kiyovu Sports yabashinje ubugambanyi bushingiye kuki bushingiye ko kuba baritsindishije match bahuyemo na Sunrise kugera naho umuzamu kimenye yive nubwo turi bumugarukeho ngo igitego yatsinzwe na Yafensi Mubiru tazamu wa Sunrise kuri Deze Mpoto yo hejuru ngo yagize gutya ngo ntiyashyiramo ingufu nyinshi sino warabyumvisha abagabo bavuga ngo apfa gutanga abagabo ngo ashyira yakaboko ngo ariko ngo ramupira ngo yari kugarura ngo kuri kimenye Yves Tuzi wanyuze muri APR akanyura muri Rayon Sport akanyura mu ikipe y'igihugu Amavubi akabafatira Kiyovu Sport ngo ramupira ntabwo wari kumucika icyo ni kimwe abayovu bashinjije kimenye abakinnyi bandi rero barimo Picu na Abedi babashinja nyine kutagira nyine kudashyiramo ingufu mu kibuga ngo bashyiremo ingufu ngo nyine babone yuko ari babandi basanzwe bazwi nyine nk'abakinnyi b'abakadire babasiniye ngo byanga bikunda ngo bari bafite intego yo kwitsindisha kugira ngo Kiyovu ibure igikombe urabyibuka yuko no mu bashyizwe mu majwi
harimo perezida wa Musanze shuti yacu perezida wa Musanze shuti yacu bita Trump yewe mwita Sheikh Mansour A bin Yader ariho mushuti wanjye umufana Musanze bita Koskos ni uje mwita Monika Koskos kanumva janda Musanze Monika Tumbe ni muri Katumbi chapwe nani mazina menshi cyane ariko bavuga kubera nyine uburyo ari umutayikuni ari umugabo ufitiye amafaranga ye urumva nawe ashirwa mu marwi gute uwo bita Juvenal amaze gutsinda Musanze kuri sade ubworoherane yaravuze ngo ntabwo urwagwa rwatsinda essence ubwo yashaka kumvikanisha ngo ko ntaho urwagwa ruhure na essence cyangwa kumvikanisha yuko Trump afite uruganda nyine rukora ira irase turafu nyine rukora Musanze wayine n'izindi kamwamamarize ko ni inshuti yanjye nta kibazo noneho Juvenali sinzi niba essence niba acuza essence simbizi niba afite amastasiyo simbizi so arabigereranya arabaho ntago byahura urumva ko naho bihuriye ibyo bintu ngo byababaje Trump ku buryo bukomeye cyane ngashobora kuba yarabwiye Sanders ati ni mu nsindira Kiyovu muzambaza icyo mushaka cyose iwutura abakinnyi bayo baba nkingi za mwamba cyangwa se baba kadiri kindi bashinja Picu mu byahishuwe dufite ahangaha ngo nuko Picu yasinyiye Rayon Sport na sezi itararangira aho byumva dinyo byajya bivugwa gusa ku ruhande rwanjye iyo vuze ngo ni ibyahishuwe tuba tugomba kugendera kuri angle ebyiri zitandukanye kandi buriya bakubwira ko nyine ibintu umuntu aba ashaka kumva wora mubwira iyo ari umuntu mukuru uzi gusesengura no kugira akuramo ibyo birashoboka ko wenda ayo makuru ufite yo mu byahishuwe ariyo kimwe nuko bishoboka ko nanone wenda ari byo ari byavuzwe ariko bikavurwa bikavugwa na banyirubwite ariko wenda atari nabyo wenda bababeshyera gusa iyo urebye no byaba byo bitaba biri byo ariko ni kimwe mu byo yasize Picu yego nyine nyine nakubwiye ngo kano kanya bashaka kuza bakavuga bati ruvu yanga uce kuri none be wenda hano yacitse kano kanya niwe wayivunye uri umukozi wa hano twicaye wenda n'ubyo ntuvuga kandi atari yo wayivunye ukaba wagendera icyo kimwe nuko ushaka kuba wabikoze wo kabihakana kimwe nuko hano hashobora guhomba bakavuga uburyo iyi ntebe cyangwa wagiye ukaziguranisha abakiriya bakaba bakanga kuzana ni ibintu nyine byombi biba bihari gusa kimwe mu kintu mbona njyewe ngiye nko ku ruhande rwa Kiyovu Sport muri rusange yagize umusaruro itatekerezaga muri no shampiyona ariyo mpamvu se hari abantu bagomba kubibazwa kuba igitambo nta na rimwe hajya habura igitambo ku kintu kitagenze neza nureba ukasanga Ruvyanga Kiyovu Sport umwaka washize yabuze inota rimwe kugira ngo ibe champion bayitwaye igikombe ibuze burushwe inota rimwe kandi yari yaratsinze za equipe nka za Rayon Sport inanirwa amakipe nka za Etoile d'Oreste na Espoir kugeza amaginga ya Etoile d'Oreste yananiwe yari yamanutse mu cyiciro cya kabiri ni ibintu bikwereka ko haracyabura ibintu byinshi byo kugira ngo Kiyovu Sport twari igikombe cya shampiyona cyangwa twari igikombe cy'amahoro iheruka mu myaka 30 ishize rero ku ruhande rwanjye uko mbyumva Ismaël Picu ni umukinnyi mwiza biramahire nako bigira Imana Bede ni umukinnyi mwiza ndayishimiye Tseri guturuka muri Marine kuza muri Kiyovu ni umukinnyi mwiza Kimenye Yves ni umuzamu mwiza udashidikanywaho twese turamuzi tureke aba wenda tubonye muri sezi imwe cyangwa ebyiri ariko icyo navuga nshaka ko tunavugaho bwo twavuze ibyahishuwe ariko turazana kugira ngo akanalize gatoya ese Ruvuya nibishoboka ko byaba ari iza bwa buryo umukino ushobora kubaho ekipe ugasanga itsinze indi kandi mu by'ukuri nta kwitsindisha biriho birashoboka
birashoboka kuko na za Liverpool yatwaye shampiyona muri sezo yabanjirije yingiye akene se yabanjirije cyane 2019-2020 kuko Man City maje kuzitwara gatatu kwikurikirana yagiye ruhaga mu myaka 30 so none se abo bakinnyi yakinishije muri myaka 30 bose baritsindishaga oya Arsenal ejo nuko yakibuze ntimubizi giheruka 2004 niba nibeshye giheruka season ya 2003-2004 kiri cyo bita invisible none se kitaronya kugitwara nuko itageze abakinnyi beza Obuse kweje ubundi Man City yayiciyeho nabwo championi hafi kurangira nubwo ndahaburaga juru na nyinshi ubu Arteta agiye gushyiramo umweyo babuka yagiye kubirukana ukaje ejo bamwongereye amasezerano cyane nabonye ari no muri Nigeria ba Martinelli babongereye amasezerano none buka yatembera muri Nigeria rwose wabo ibyo jewe niyo mpamvu nyine usiye ko ngiye analyse tuzaya tuzihari abanalyse ariko twebwe tuzaya tuvuga ibyagiye biba kuri imihanda nyina abantu batamenye umuntu ashobora kumva kuko nk'aba sportif benshi bibazaga bati ni gute pica sezerwa muri Kiyovu atari ubaseze yo ndavuga ati ngo mvuye aha ngiye aha ndashaka kuzamura urwego ni gute Bedi atandukana na Kiyovu atari we biturutseho ni gute Mateso ubwo utumye tugera kuri Mateso watwaye igikombe muri AS Kigali Mateso wasigaranye cyo fayitoza wenyine Andre Landre bamugize directeur hari bamugize ngo ni directeur sports director sports director ni wo mwanya bari bamuhaye ariko Mateso nawe agashinjwa ko ari mu mujyu umwe nabo bakina agashinjwa ko rimwe na rimwe ngatajyaga azana mu kibuga hagati umukinnyi bita Benedata Janvier Gigia Buri gihe akamuzana amusimbuje ngo yabaga bizi yuko Pichu na Bedi barimo gukinira ku isiri ngo yarangiza akabakinisha nawe akabashyira mu kibuga mbese nko kuvuga ngo namenye ko abakinnyi banjye tuvuge baganirijwe cyangwa se hari umuntu baganiriye nawe wa adversaire tugiye guhura No, nawe urabimenye ntubakuremo sibyo ngo uhindure amayeri y'urugamba bakarero bakamushyira mu gikundi kimwe nawe bakinnye mu nzego z'ubutabera byita ngo ni ubufatanyacyaha Mateso rero ashinjwa ubufatanyacyaha mu gutuma Kiyovu Sport idatwara shampiyona cyangwa se idatwara igikombe bibaye ari ibyo urugero rwiza abantu bakumva bibaye ari ibyo koko ninga kwa kundi nsigaye numva barabyigize Viore gukuryamana n'umwana utujuje imyaka y'ubukuru njewe nkaba nitwa Ruvuyanga nkaba afite inzu cyangwa nkaba afite ghetto muri ya zamvugo zacu noneho iyo ghetto nkaba nayitiza Dinyo Dinyo akazana umwana utujuje imyaka y'ubukuru none akamuzana nanjye mari kandi ryo amuhaye ghetto ibyo byose bikaba mari urabizi ko nawe bakutwara kudatanga amakuru cyangwa kwirengagiza gufatanya ubo okoze icyo bita ngo ufatanya cyaha bibaye ari ukuri koko gusa Kiyovu Sport umwaka wayo wayibereye umukara pe ngiyo Kiyovu Sport ibiyivugwamo ukuri mutamenye nuko nguko abakinnyi baragiye abatoza baragiye barashinjwa ubugambanyi nta kindi kintu bashinjwe ntabwo bigeze bashinjwa ubushobozi buke mu kibuga cyangwa ku nyine kutamenya gukina kuba utari kuri ku rwego rwo gukina Kiyovu Sport ibyo ngibyo ntabwo bigeze babishinjwa bashinjwe ubugambanyi Kiyovu Sport rero tuyisozaho ariko ntabwo twavuze kimenye yive ibyemezo bite ibya kimenye yive ni ibyagiye bivugwa nta nyine biri ku muhanda biravuga ko yanze kongera amasezerano ngo ajye muri equipe nka Police Football Club nabo biravuga ko ashobora kubera ko n'imikino n'umukino wa nyuma ntabwo yawukinnye ni ibintu bigenda bivugwa biraho ku muhanda ariko nta mwanzuro urafatwa gusa baravuga ko bakomeje gushimira ubwo nyine gushimira ni ya thank you naho biravuga ko ashobora gusohokamo abandi bantu nyine barimo kimenye yive
muri APR ntago yasubiramo biragoye kimenye Ive ashobora kujya mu ikipe ya polisi nubwo abantu benshi bavuze ngo Fiacre yarasinye Fiacre ntago amakuru mfite nuko atarasinya na za simba zatejemo nubwo bavanga amakuru menshi Fiacre yarasinye ntabwo birakunda ntabwo birakunda Kiyovu Sport rero reka tuyisozeho ariko kuri Fiacre ibyo byo nyemera Fiacre tuzabigarukaho wenda mbere akabudete gahari nuko nanone bivugwa ko ku bantu bari imbere numvishe biravuga ko ngo Fiacre ashobora kuba yarasinye ahubwo akababwira ko niharamukagize indi kipe itari yo mu Rwanda imushatse bazamureka akagenda ngo muri risikoroze ye nicyo kintu gishobora kuba kirimo irimo ngo ishobora kuba irimo rwose ari nabyo rero bituma nyina na Kimenyi ashobora kuba aretse gatoya akazarindira akaba nka plan B kuri polisi Kiyovu rero tuyisohokaho tunasoza kuko twakoraga ibyahishuwe muri Kiyovu Sport yinjije abasore bagiye batandukanye uwa mbere yinjije harimo harimo Cyuzuzo Jean d'Amour w'imyaka 19 uyu nguyu akina hagati mu kibuga afasha abarutayizamu sibyo yageze muri Kiyovu Sport 2012 uvuga ngo baramuzamuye imyaka 11 undi yitwa Manzi Fred w'imyaka 20 ngo yasinye amasezerano y'imyaka 4 urumva akina aca ku mpande undi yitwa Dufitimana Pacific uyu ni rutayizamu nawe akazaba rero yatakira urucaca urumva yaramaze muri Kiyovu Sport cyangwa se mu batoya ba Kiyovu imyaka 7 urumva hariya kumumena kumumena undi yitwa Mukunzi Jibril w'imyaka 22 Mukunzi Jibril akina mu mutima wa myugariro ubwo ni ugiye gusimbura amazi nako Thierry ndayishimiye na mu defenseur undi nawe aca imbere ku ruhande rw'iburyo yitwa Byiringiro Elisa afite imyaka 19 we Kiyovu Sport yagezemo ejo bundi yamazemo imyaka 2 yagezemo 2021 nabo bakinnyi batanu Kiyovu yamaze gusinyisha kuri analyse yanditse kuko mbyumva birashoboka ko Kiyovu Sport yabishaka gukoresha none abakinnyi bari mwayene Kiyovu Sport yashaka guhera A0 ni starting from scratch kuko ibyinshi yarabikoze yarabigerageje biranga yabonye abakinnyi bakomeye biranga none igiye kwikorera ivuga iti twereka dufata abakinnyi tubabesha muri condition nziza bakiri bato noneho turiye ko ba competent bakarya icyo batwara nabyo birashoboka ngaho abakinnyi batanu abandi bakinnyi bavugwa mu byahishuwe bagomba kwinjira muri Kiyovu harimo Gi Kazindo kapiteni wa Bugese wa Gasogi bazamukanye mu cyiciro cya kabiri Gasogi ba mu cyiciro cya kabiri barazamukanye mu cyiciro cya mbere yari imazemo igihe kamemo so niwe ushobora ngo kwinjira muri Kiyovu ariko ntabwo arasinya ngo ni ukubirindira tukareba niba azasinya nuko dushoje ibyahishuwe bya Kiyovu Sport ubutatsa turakora kuri Murera Mukura Murera Polisi turagushimiye cyane wowe ukomeje gukora subscribe kuri Ruvyanga TV twizera ko mukomeje kugira ibihe byiza ushimiye cyane dinyo wakoze cyane Ruvyanga ubwo ubutaha ubungubu byaruhu kwakira ndashaka ko oba Fabrizio Romano wo mu Rwanda cyane kabisa kuri Ruvyanga TV murakoze cyane asansana